mvuga nibyonsoba nura oya wishidikanya urugongo kundani ruzashira ngira ubwoba na buke ibyo mvuga byose nzabikora nzakubera byose wifuza nshoboye ibyo mvuga byose nzabikora nzakubera byose wifuza nshoboye I will never ever leave you I will never ever leave you I will never ever leave you I stay with you forever Kuvigihe nje nakumenyeye Nanenge nigeze mbona Nukuri ni wowe wari ntegereje Wanyuze umutima byuzuye Turi kumwe Duhora tuzuzanya Ni wowe byishimo byanjye Turi kumwe Duhora tuzuzanya Ni wowe byishimo byanjye I will never ever leave you I will never ever leave you I will never ever leave you Yeah, thank you very much. That's my song. I'll never leave you. Yeah, it's your boy Joram Gakiza. Ndabakunda cyane. Ubu ngubu iyi ni indirimbo ya nshyashya mu minsi mike muraza kubona version yayo mu gishinwa. Nababwira ngo ubu ngubu ikinzanye imbere ya kamera ni ukubabwira ko guhera ubu ngubu tugiye gutangira kwiga gitari from zero. Kubera kuri zero kugeza umuntu ayimenye mu buryo bworoshye cyane umuntu wese nshaka ko umuntu wese wifuza kumenya gitari waba uri mu rugo aho waba uri hose niba utabona umwanya wo kujya kwiga mu bigo by'amashuri cyangwa gufata umwanya ngo ushake umuntu uza kukwigisha niba uri bize cyane udafite umuntu udafite umwanya nyine ubona umwanya mu buryo butariregiriye uyu ni umwanya mwiza nshaka kugira ngo tujye twigana gitari guhera kuri zero kabisa igihe uboneye umwanya waba uri mu rugo waba uri mu kazi ufate gitari yawe ufungure kamera ufungure mashine yawe cyangwa telefone urebe isomo ry'uwo munsi uryige ukurikiranye amasomo ko tuzakurikirana kugeza uyimenye uzajya umbaza ikibazo ushaka cyose nanjye ngusubize nta kibazo ndahari ya ndashaka ko munshyigikira mukankurikira tukiga nyine ya gitari ni passion yanjye maze imyaka myinshi icuranga
yobri profession nakoze ibisope mu Rwanda naha mu Bushinwa mbanda curanga ndaririmba cyane ni ibintu nkunda niyo mpamvu nshaka kugira ngo mbigeje beside no kuba twakwiga gitari ubu ndi gukora masters in electrical engineering no kuvuga ngo nshaka kwigisha artificial intelligence nshaka kwigisha abantu bari kwiga python nshaka kwigisha python kwigisha nyine ibintu bya programming nshobora kwigisha yeah nize amashanyarazi kuva muri kaminuza nshaka kwigisha amasomo yose nshaka mu kinyarwanda nize physique nige imibare ningana chimie muri secondaire muri superior nabyo nagufasha icyo ushaka cyose ikintu nkize imbere ni ukugira ngo ahangaha burya nararebye nsanga kugira ngo igihugu gitere imbere tuba dukeneye kugira ngo ibintu tubyumve neza mu rurimi rwacu nshaka ko umuntu niba ufite isomo utumva mu rurimi rw'ikinyarwanda dukeneye gukora ama platform atuma ibintu byose tubyigisha mu kinyarwanda kugira ngo abantu bacu nabo basobanuke buri muntu agira ajye yumva ibintu uko bikorwa hari abantu bafata amasomo ko hari ibintu bikomeye kandi njyewe uko numva ibintu nta somo rikomera ribaho ibintu byose ubusabwa kubyumva ufite umwanya ufite umutwe muzima ufite discipline ibintu byose ukabiha umwanya urabyumva ariko hari umuntu usanga wenda ugasanga uwumva ushaka kumenya nk'amashanyarazi n'urugero ariko kubera ko bayigisha mu cyongereza ukabutaza icyongereza bikakubera imbogamizi urabizi abantu bose hari abantu mu byara ahantu hose hari abantu bakora amashanyarazi batabyize ariko dukeneye kugira ngo ibyo bintu tubiha agaciro umunyarwanda amenye gukora amashanyarazi ariko atari ngombwa ngo nta cyongereza uzi tekinike na ihuriye n'ururimi ya nshaka kukwigisha igishinwa nshaka kukwigisha icyongereza mvugira indimi zitandukanye igishinwa icyongereza igifaransa icyo tuzahitamo ubu nahere kuri gitara ariko ikindi cyose nashikwigisha kandi bikagenda neza cyane cyo mbifuzaho nuko munshigikira ndu muhanzi nkora indirimbo zanje mukanshikira mu buhanzi bwanje mukora subscribe mukankurikira ku mbuga nkoranyambaga mukangira inama nago nshaka kugira ngo ibintu mfite byibikeho ntacyo byamarira nshaka kugira ngo mbisangire n'abanyarwanda bagenzi banje aho bari hose ndabize hari abantu bakeneye ubumenyi mfite nanjye hari abantu nkeneye ubumenyi bafite ntabwo dukeneye kugira ngo tujye twaploading ibintu bitagira agaciro gusa hano kuri social medias dukeneye kugirana n'umumaro urabona abantu benshi bari mu rugo ariko hari abantu benshi bashaka kugira ibintu biyungura mu bumenyi ntabwo dushaka kwicara ngo turebe filme gusa ntabwo dushaka kwicara kugira ngo dukore ibintu bitatuteze imbere ushaka kuba muri lockdown n'urugero igihe cyose uzasohokera ukaba wize ikintu gishya wamara ku icyo kintu gishya nyine ukagikoresha mu buzima busanzwe ugasanga ubuzima bwa nyuma ya lockdown bubaye bwiza kurusha ubwa mbere ya lockdown kubera yuko umwanya utawupfishije ubusa abantu benshi ntabwo bajya bamenya guha igihe agaciro ariko njyewe impamvu naguze kamera ndayishoramo nshora mu bintu bitandukanye kugira ngo mbashe kugira ngo mbagere aho muri hose impamvu nabitekereje ni uko nabonye ko hari icyo gikenewe ibintu byose ubu ngubu online gucuruza wabonye ko byagiye online ibintu byose nkora ubucuruzi bw'amatelefone amakamera nkora ibintu bitandukanye ariko cya mbere ni ukugira ngo umunyarwanda usanga wenda tuvuge nk'abatanzania bakora ibintu byabo mu cyongereza mu giswahili natwe dukeneye gukora ibintu byacu mu kinyarwanda physique chimie biologie ibintu byose tukabishyira hariya mu kinyarwanda umuntu ushaka kwiga iryo somo niyo yaba atazi urundi rurimi ariko niba ushaka kwigura mu bintu ubibone mu kinyarwanda ikinyarwanda rwo rurimi rwacu tugomba kurushyigikira nta mpamvu yo kujya wumva kuri proud kubera ko uzi icyongereza ikinyarwanda nicyo kiduhuza twese ngiye nicyo nshize imbere nicyo nshaka gushyigikira nibyo tubimenye twaranabyize turabizi ariko turashaka kujya n'uriya muntu ushaka kuyingura ubumenyi runaka cyangwa ukora mu bintu runaka niba uri umwubatsi ukaba utazi uko batera idirishya umuntu uzi kuritera neza yifate na kamera bisobanura mu kinyarwanda ashyire hariya uyu uhita ureba akantu gakore ngiye nkoresha online YouTube na Google nibyo nsigaye nkoresha cyane mu ma researches nkora
mfite amapepa na Pablo yashinze ushaka kujya kuri Google Scholars ukabona amapepa yanjye ukayakurikira ugasoma ibirimo ariko nanye nkoresha social media cyane cha kugira ngo umuntu wese uzageza kuri social media azajya hitamo icyo kimushimishije ariko apana kuvuga ngo ni ibintu bitagira umumaro gusa ni ibishego gusa ni iki gusa umuntu ushaka kwiga iyi video icyo nayikoreye ni ukugira ngo umuntu wese yumvemo ko niba ushaka kugira ikintu wiga niba uri umunyarwanda ufite ubumenyi ufite wumva ko ushaka kubusangiza abanyarwanda jya kuri channel yawe ubusangiza abanyarwanda niyo baba abantu 10 uzabukoza akazi gakomeye jyewe na naraje ko ngiye kubigisha gitari kandi muzayimenya ndababwiza ukuri muzayimenya neza nzajya mbafasha muzanya mwandika muri comments mbafashe bigende neza ibintu byose bizagenda neza ni mugira ikibazo ndabakunda cyane ndabizi namwe na kibazo ababuza kunkunda kuko nta kibazo cyanjye nge ndi umuntu wanyu narabyiyemeje sinzi murambaza ibibazo mushaka kumbaza mumbaze navuze ibintu bitandukanye hari directions nyinshi umuntu ashaka kwisangamo ushaka kumbaza nyine ibyo ushaka kumenya niba ushaka kwigisha inkwani ushaka kwiga ibintu bijyanye na computer na programming navuze ko nakwigisha Python nka kugisha artificial intelligence research yanjye iri ndi gukora ku bintu bya robotics ni ibintu bya recognitions muri Python abwo icyo washaka wambwira tukasangira ubumenyi tukungurana ubumenyi tugatezanya imbere ariko intego nyamukuru ni ukugira ngo duteze igihugu cyacu imbere hano muniga mu Bushinwa ikintu nabonye cyateje imbere cyane abashinwa cyane ibintu byabo byose barabyikorera ibintu byabo byose barabyikorera nta bashinwa babikora nge nago mbyishimire yo mbona mu Rwanda niba bari kubaka inzu nziza ngo n'abanyamahanga bagomba kuyubaka nago nishimira kubona ngo niba bari kubaka umuhanda ngo n'abanyamahanga bagomba kubaka turi abanyarwanda dufite imbaraga dufite amakaminuza dufite iki dukeneye kwikorera ibintu byacu tukabitaho imbaraga tugakorera abana bacu niba hari ubuzima tutabayemo abana bacu bakazabubamo ntabwo tuzakomeza guhora duteze amaboko amahanga cyangwa tugire gute dukoresha imbaraga zacu kandi tuvunike nge umuntu wese utinya kuvunika ntabwo mufata nk'umuntu w'umugabo niyo mpamvu nyine babwije ukuri reka dukore twibakira igihugu abantu bajye bakifuza apana ku bibintu byo kuvuga ngo nta wundi muntu dukeneye dufite ubwenge dufite n'amaboko n'imbaraga ni gute wambwira ngo hari inzu yatunanira dufite ubwenge n'imbaraga n'ibikoresho tuzabyishakamo tubigereho ya nicyo nshigikiye dufatanyije ibintu byose ndumva bizavamo ya rero ntabatindiye reka mite mbabwira isomo rya mbere kuri gitari ibintu nzaya mbigisha kuri gitari isomo rya mbere tuziga ni ukumenya kubara intoki zawe kuri gitari ugomba kumenya kubara intoki zawe ukamenya ngo nimubwira ngo urutoki urunguru ni rwo rutoki rwa mbere kuri gitari uru ni urwa kabiri uru ni urwa gatatu uru ni urwa kane igikumwe urwa gatanu ni ukuvuga ngo hari abantu bakoresha ukuboko kw'indyo gitari bayifata gutya urayifata ukarambika ku kuguru ukayifata uku kuboko niko gucuranga uku gufata amanota uku kuboko gufata amanota iki kiganza kiracuranga iki kiracuranga iki gifata amanota ya numara kumenya intoki zawe ko intoki nakwigishe kuzibara urwa mbere urwa kabiri urwa gatatu urwa kane urwa gatanu ni igikumwe nta kindi cyo ibyo somo ryarangiye ntago nge nkompurika ibintu ni gucya nzajya mbigisha na bintu byo gukomplika kandi ugomba kujya ubifata ukambaza ikibazo niba ngo uhaye isomo ugomba kubirepe tukabimenya niba ushaka kumwigisha tukagendana ugomba kujya utera comment ukambwira aho utumvise nagusubiza ikindi ugomba kumenya ibice bya gitari ukamenya ngo hano ni umutwe wa gitari niho baregerera gitari ni regirage sibyo ushaka gushyiraho umurya ni hano uwushyiriramo nahanga ya ukamenya ngo iyi ni manshi ya gitari ahangaha niho bafatira amanota ya gitari ukamenya ngo iyi ni imirya ntabwo ari imigozi ni imirya
ntabwo wajya kugura muri ya gitari ngo uvuge ngo uze kugura umugozi sibyo gitari yange iracomekwa ni acoustic iracomekwa nyicomekera hano nshaka kuyamplify ubwo biroroshye ushaka gucuranga uhagaze wambara umugozi wa gitari urawambara kugira ngo gitari itakujena ugahaguruka ugahagarara ugacuranga yeah ibintu niko bikorwa ikindi ndumvise muri iyo munsi twarirangiza aho ngaho niba ujya kugura gitari gitari niba ushaka kugura gitari urage ubaza umuntu uzi ibintu bya gitari gitari nagupfa kugura hari gitari zicomekwa hari gitari ujya kugura gitari bakaguca makeya ukagira ngo uguze gitari ukagura gitari itavuga utaregera ngo bikunde hari gitari mbi cyane ziba zifite imigozi hano iri hejuru cyane ukajya ufata yuri kwiga ntabwo ufite imbaraga nyinshi umuntu kuko itangiye kwiga gitari ubanza kubabara hano yuguze gitari mbi ufata imirya kubera ko imirya iri hejuru cyane ikakwikinuki imirya ikakubabaza cyane ku buryo ufite ukikina ngiye kwiga gitari niba ugiye kugura gitari banza ubaze ubaze ngo nzagura gitari meze gute ntuzapfe kugura gitari yose ntago abari nziza hari gitari nkanjye nararemaye kubera ko ncuranga gitari zivuga neza iyo umaka gitari ikavuga nabi nyumva nta gacuranga ubwo nuko bimeze ndabakunda cyane mumfashe mushyigikire mukore subscribe mukore comment mukore share niba uzi umuntu ushaka kwiga gitari umuhe iyi video ubu ngubu ngiye gutangira kwigisha gitari buri cyumweru nzajya nshyiraho amasomo muyakurikirane nimushaka n'ibindi nabyo nzatangira video zabyo ntangire kubyigisha gusa munshyigikire pe ndabakunda ya ndabakunda cyane niba mukunda n'umuziki wanjye nabyo mubimbwire ndaririmba ariko ndirimba live ndirimba umuziki live nge niyo style yanjye ya narabiberetse ama video yatambutse mushakura ama video yanjye kuri dash dash tv ku rugendo tv hose hari ama video yanjye nsobanura umuziki wanjye ndabakunda cyane reka ndeke kuvuga menshi tuzajya tuba turi kumwe iyi video ya introduction bereka uko tugiye gutangira gukora kwiga gitari niba uri ready witeguye uzi undi muntu witeguye musharinge channel yanjye ajye arebaho buri cyumweru nzajya nshyiraho isomo rishyashya dukomezanye dukorane love you so much see you in next video.